Yes, ni wa mwarimu wanyu wagarutse Claude pianiste kuri piano murabibona ko tuyifite ubu tugiye kwiga utunote dukeya main uburyo ushobora gucuranga uri mu brasseri abantu bakora live main ushobora gucurangamo neza ugakora ibintu well neza main ushobora gukoresha voice dufite hano no ikagufasha mu gucuranga utuntu turyoshye katuyumva. Ako ni agace ka mbere mu by'ukuri karoroshye kugafata uraje ukumve nanone tugiye kubikora gake. Noneho twavangiramo twashyiraho wenda indi voice iryoshye iri sweet wenda kuba brasseri cyangwa umuntu ukina piano ya kabiri reka tubivuge gutyo ushobora gukoresha iyi voice. Biryoshye kubyumva uburyo biryoshye kubicuranga noneho dushyizemo wenda akagoma karyoshye gashobora guhita ubyumva nk'ikizuru wenda ushobora kubyumviraho twagiye. Byumvise ko kameze neza no wajya kuri ya voice ya kabiri ukajya ugahita ukina ukabyumva koze cyane mwumvishe ko isomo rimeze neza mukomeze mudukurikirane mukora share subscribe kuri channel yacu Claude Pianiste bye bye.